Nitwa Uwumuremyi Joseline, ndi umumama w'abana batatu. I'm single mom. Ndashima Imana muri iki gitondo ko ari Imana igira neza. Ishimwe ndacyaritegura, twateguye gushima n'abana by'umwihariko, ariko kubera ko uyu wari umunsi wa mbere, narwanye n'umwuka, numva ntava mu nzu y'Imana ntashimye Imana, na Satani ngo mwereke ko naje mu nzu y'Imana. Haleluya! Amen. Mukomere Imana amashyi. Nimba ari ay'Imana, ongera uyakome. Hallelujah, hallelujah. Nimba ari ay'Imana, ongera uyakome. Haleluya! Amen. Imana ishimwe. Ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka ushize, nibwo nakiriye résultat ko ndwaye breast cancer, kanseri y'ibere. Urumva narihebye kubera situation nari ndimo, ndi njyenyine, abana banjye bose barakuze, nta bari bahari, bari ku mashuri, ndi mu nzu ya njyenyine. Ngiye kwa muganga, nsanze ndwaye kanseri y'ibere. Nta kindi nakiriye muri jye usibye urupfu. Mbwira Imana, avuga uko byamera kose, abana bamaze gukura, bamaze kwegera hejuru, ntacyo, nta kindi ntabonye, igisigaye eza ubugingo bwanjye. Numva ndabyakiriye, numva nakiriye gupfa, numvaga nta kindi ntegereje. Ntangira gusengera ubugingo, ariko umutima uza kumbwira uti: "Ariko wagiye ukareba mushumba kagufasha gusenga Imana." Mushumba, ni njye wa mugore cyagiye hariya inyuma. Hallelujah. Icyo gihe nta buzima nabonaga, nta kindi nabonaga usibye kuvuga ngo: "Mana, eza ubugingo bwanjye, uzanyure amahoro, eza ubugingo bwanjye." Nta kindi nabonaga. Umubyeyi wacu amaze kunsengera, arambwira ati: "Humura, ntabwo uzapfa, uzabaho." Hallelujah. Haleluya! Amen. Hallelujah. Haleluya! Amen. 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 None uriho. Ni njye wa mugore rero. Icyo gihe naje ndira amarira y'umubabaro, nibaza ukuntu nsize abana banjye, nibaza byinshi, ariko uyu munsi ndarira amarira y'ibyishimo. Imana ishimwe. Icyubahiro ni icyawe, Mana. Mwankundiye tugahaguruka tugatera. Gukomera Imana amashyi. Haleluya! Hallelujah. Haleluya, haleluya, haleluya! Hallelujah. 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 Ni ukuri Uwiteka yakoze ibikomeye, natwe turishimye. Amen. Hari ubuzima ubamo. Nkimara kwakira ko ndwaye kanseri, nabyo, ariko ma nawe nta soni ugira koko? Ibu se ariko ndavuga, ukora ibyo ushaka, nta kundeza ubugingo bwanjye, igikuru z'amerezo ryiza. Ubu uyu nguyu ni uwundi uri gutangira kuza bundi bushyashya. Mana, urakomeye. Uratekereza ubwo buzima bw'umuntu uba wenyine mu nzu, nta murwaza, ariko Yesu yarandwaje, mbona Imana. Twihaye icyubahiro. Akazi nkora, ndi umuganga, nkorera muri privé. Urumva muri privé nyine, nimba utabonetse igare kukwirukana. Nicyo natekerezaga, nkibaza ubwo buzima, nkavuga bagiye kunyirukana, abana banjye bazabaho gute? Nakwicara nkabikurura, nkabona urupfu. Ariko ndashima Yesu ko ajya atanga ubuzima aho wowe ubona gupfa. Komera Imana amashyi. Haleluya! Hallelujah. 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 Imana ishimwe. Imana yabanye nanjye kuva ku itariki 10 z'ukwezi kwa karindwi, nibwo natangiye chemotherapies hariya Butaro. Buri 3 semaines nabaga ndi Butaro muri izo ngendo zose. Ndagira ngo mbabwire, Yesu ni umugabo mwiza. Hallelujah. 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 Yesu yahagararanye nanjye muri urwo rugamba ndi njyenyine. Imana ibana nanjye, ntangira iyo miti, nta munsi n'uyu sinzi uburyo ndabibabwira ngo haleluya. Nanjye biramfasha, Imana ihabwa icyubahiro. Natangiye iyo miti, sinzi nimba hari abantu, hari ugeze kurwazaho kanseri cyangwa se akabona umuntu uyirwaye. Ni imiti kwica, ukadiyara, ukaruka, ugapfa, ugahuga ibintu byose. Ariko reka mbabwire, Yesu ni umugabo mwiza. Chemotherapy narazitewe, kuva ku kawunga, ibishyimbo, ibyo mbonye hafi byose, kira kitu nararyaga. Chemotherapy ndaziterwa hano haruguru, nta munsi n'uyu n'umwe nigeze nsiba ku kazi. Abayobozi banjye bakimara kumenya ko ndwaye kanseri barahangayitse, baravuga ati: "Se uzabaho ute?" Nimba baravuga ati: "Ntituramwirukana wenda ni iki?" Ariko arambwira ati: "Ujye uza, nibyanga ujye mu bitaro uryame." Naraje, kwa kundi banteye imiti yanyishe, bakagerageza kunkasoringa n'iki, bakagira ubwoba, nkavuga nti: "Nzabaho ngewe, Imana yavuganye nanjye ko ntacyo nzaba." Bakambwira ati: "Ubwo urabona nzabaho, ntacyo nzaba ko navuganye n'Imana isumba byose." Haleluya! Imana ibana nanjye muri urwo rugendo, amatike ya buri munsi. Ariko ndashima Imana ko Imana yabanye nanjye, kandi Imana igakomezanya urugendo nanjye kugeza uyu munsi nje mu nzu y'Imana. Nahageze mbwira Satani, ndavuga nti: "Wabibonye ko nagarutse mu nzu y'Uwiteka?" Haleluya, haleluya.